Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Turashimira Allah subhanahu wa ta'ala dusabiri nwayimana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam amahoro nimi gishayiko bya musakaraho we nabi we nabaswabati. Hadith ngufi cyane cyako tuganiraho muri uyu mugoroba ni hadith nwayimana Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aho atubwira muri hadithi avuga ati min husni islami almar'i tarkuhu ma la ya'ni hadithi abi huraira radiyallahu anhu igaragara mu gitabo cha at-tirmidhi inwa imana sallallahu alayhi wa sallam rafziti mu bigaragaza ubuislamu bwiza guwariyo wese mu bigaragaza yuko umuntu awu muislamu mwiza nukureka ibitamureba bavandimwe baislamu nibangahe mu bantu biki gihe batakaza igihe cyabo mu kujya kwitegereza ibitabareba bitanafitiye akamaro bikangiza igihe cyabo bikanabateranya n'abandi bajya kwitaho no kugenzura ubuzima bwabo dushishikazwe no kureba icyatuma tuzatambuka imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala mahoro kuruta kujya kureba ibitadufitiye akamaro imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala Allah subhanahu wa ta'ala muri Qur'an ati ya ayyuhalladhina amanu Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah yemwe bemeye mutinye Allah subhanahu wa ta'ala wal tanzur nafsun ma qaddamat ligad nawuri nafsi yose nawuru umuntu wese yitegereze cyazerekaneje imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala Imana ntiyavuze ngo nawuri umuntu arebe ibyo azerekana bigenanye n'abagenzi be la buri wese yigenzure mu byazerekana imbere ya Allah ku giti cye twari dukwiye gushishikazwa no gutunganya twubwacu ibyo dukora Wari ukwiye gushishikazwa no kwiyitaho ukareba ubuzima ubayeho ese wumvira Allah subhanahu wa ta'ala ese ni gute ubaho uri wenyine ni gute witwara tugerageze twigenzure mbere yuko tugera imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yakunda kuvuga ngo unabarure ibikorwa byawe mbere yuko barurirwa na Allah subhanahu wa ta'ala al-Imam Malik rahimahullah aratubwira ati mu mujyi wa Madina Hari abantu bari batuyemo bafite inenge bafite ibibi bakoraga bitazwi bamaze kwicara batangiye kuvuga abantu no kwirwa babasebya no kwita ku bikorwa by'abantu no kwita ku bitabafitiye akamaro bitanabareba Imana subhanahu wa ta'ala yerekanye za nenge zabo turangwe mu buzima bwacu bwa buri munsi no kwitunganya ku bwacu ubuzima bw'umuyisilamu umugenzi wawe ntago babukureba banza wowe ubwawe ubanze witeho kwanza witunganye mugenzi wawe umukorere da'wa ariko ntumutamaze nushaka kumugira inama muri babiri ntumugira inama mu ruhame kubera yuko inama yo mu ruhame ntabwo iba ari inama ahubwo ni ugusebya turangwe no kugira asalibu nziza mu gukora da'wa ud'u ila sabili rabbika bil hikma imana tubwiye gukora da'wa ariko yatubwiye ati mukoreshe hikma hikma ni iki hikma ntabwo ari uguceceka nk'uko bamwe bajya babitekereza hikma fi'lu ma yanbaghi ni ugukora ikintu tubona ko gikenewe fil waqti alladhi yanbaghi ukagikora mu mwanya wacyo ala alwajhi alladhi yanbaghi mu buryo nyabwo kandi ukanagikora ahantu habugenewe iyo niyo bita hikma turangwe rero na hikma mu buzima bwacu turangwe no gushishikazwa n'ibyaduteza imbere n'ibizatuvuganirije imbere ya Allah subhanahu wa ta'ala sinasoza ntababwiye yuko mu bintu bihenze kurusha ibindi baisilamu ni igihe uzagikoresha neza azunguka imbere ya Allah uzagikoresha n'abazahumba imbere ya Allah نسأل الله السلامة والعافية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته